cyatubwiye ko ingoro y'Imana yakinguwe, ubushyinguro bw'isezerano bukagaragara mu ngoro yayo. Ni ukuvuga ko Imana yari iwayo mu ngoro yayo, igiye kutwerekwa atari uruntu, atari ibyo ku isi, ahubwo turi mu by'Imana, ko turi mu ijuru. Aho mu ijuru tweretswe ibimenyetso bibiri biri kumwe. Ikimenyetso cya mbere ni ubwiza bw'amashira, ni ishusho ya Bikira Mariya wageze mu ijuru. Aho ikimenyetso cya kabiri ni inenge gusa, nta buranga, nta n'igikundiro, nta kintu na kimwe kibihuza. Ndetse icyo kiyoka gihagaze imbere y'uwo mugore wari wegereje kubyara kugira ngo giconshomere umwana akivuka. Ni inyangabirama, ni nta mpuhwe, kirashaka guconshomera umuzirakarengane, umwere, umuziranenge utabasha kwirwanaho. Ubwo kirekereje bwose, byose byarateguwe ku buryo ntacyo kizageraho mu migambi yacyo mibisha cyifitemo. Umuhungu yaravutse maze ajyanwa ku Mana no ku ntebe yayo, kuko agomba kugenga amahanga yose. Umugore ahungira mu butayu, aho Imana yamuteguriye umwanya. Ikiyoka gisigara kimyiza imoso, cyabuze intama n'ibyuma. Iri somo riratwereka ko umwanzi agucira akobo, Imana igucira akanzu, kandi ko hagati gateretswe n'Imana kadahungabanywa n'umuyaga. Turi imbere y'Imana mu ngoro yayo, aho iri hagati yacu. Tube natwe ikimenyetso cyiza kigana aho Imana yaduteguriye. Twaremewe kuzajya mu ijuru. Twirinde kuba ikiyoka giconshomera umwana ukivuka. Twerekane ko igihe turimo ari igihe cy'ubucunguzi, igihe cy'ububasha n'ubwami by'Imana yacu n'ubutegetsi bwa Kristo wayo. Twe kuvana Imana mu byayo, twe gufata iby'Imana ngo tubyite ibyacu cyangwa iby'abandi. Umunsi mukuru wa Assomption ushingiye ku munsi mukuru wa Ascension na Pasika. Kristo wabaye umuzuka mbere mu bapfuye bose. Uw'ibanze wazutse ni Kristo. Umwanzi w'imperuka uzarimburwa ni urupfu, kuko byose Yesu yabishyize munsi y'ibirenge bye. Yesu namara gusenyagura icyitwa ubuhangange, ubutegetsi n'ububasha cyose bimubangamiye, azegurira ubwami Imana Se. Izuka ryazanywe n'umuntu umwe, bose bazasubizwa ubugingo biturutse kuri Kristo. Natwe rero dufashe Yesu gutsinda urupfu. Twe kuba mu batuma isi yorama, ahubwo tube mu batuma isi isubizwa ubugingo. Adamu mushya na Eva mushya turabafite, natwe tubigane imvugo, ingero n'ingendo. Urupfu rwararimbuwe. Uyu munsi twayiboneye kuri Mariya wapfuye akajyanwa mu ijuru umubiri na roho bye, kandi yari umuntu nkatwe. Byashobotse kuri Mariya, natwe byadushobokera nitworohera Roho Mutagatifu. Ivanjiri twumvise uyu munsi yatubwiye Mariya ajya gusura mubyara we Elizabeti. Nyuma y'aho marayika Gaburiyeli abwiriye Mariya ko agiye gusama inda, akabyara umuhungu kandi akazitwa umwana w'Imana, Mariya ntiyiremereje ngo yigire igitangaza, ngo yishyireho, ahubwo mu kwiyoroshya no mu kwicisha bugufi kwe, yashyize inzira yihuta adatinya imvune z'urugendo, kuko Elizabeti yari atuye mu misozi miremire. Umusozi muri Bibiliya ushushanya ahantu hitaruye isi n'ibyayo, ahantu hitaruye urusaku, ahantu hafi y'Imana.
uwavuganye na marayika w'Imana ntamanuka ngo ajye ikuzimu, ntamanuka ngo ajye mu runturuntu, ntatambika ngo ahore mu by'isi no mu by'abantu gusa, ahubwo arazamuka akagana Imana n'ibyayo. Bavandimwe, Bikira Mariya tumwigireho uriya mwete, uriya muhate, uriya murava. Ntafashe umwanya ngo abanze yitekerezeho, ngo abanze yumvishe ibigiye kumubaho bimurenze, ahubwo yahagurukanye ubwira, umwete n'umurava, ashyira nzira yihuta, adaseta ibirenge, atiganyiriza, nta bunebwe, nta bute, maze ajya kwishimira no kwishimana na mubyara we, ariko cyane cyane ajya kumufasha imirimo, kuko mubyara we yarakuriwe kandi ari mu zabukuru. Uru ni urugendo rwa gikristo, ni urugendo nyobokamana. Nta kindi cyahagurukije Mariya atari urukundo, urukundo rugiye gufasha, urukundo rugiye kwitanga, urukundo rugamije gushyira Yezu ataramumenya, urukundo rugamije gusangiza abandi ibyiza Imana yamugabiye. Urwo rukundo rwa gitumwa turugire urwacu, kuko Bikira Mariya niwe wabaye umwogezabutumwa wa mbere, niwe washyiriye abandi Yezu bwa mbere kandi yihuta. Ibya Mariya byose byari umugisha. Elizabeti acyumva indamutso ya Mariya, umwana atwite yisimbije mu nda, maze yuzura Roho Mutagatifu wamubwiye icyo agomba kubwira Mariya, ati wahebuje abagore bose umugisha, n'umwana utwite arasingizwa. Ni isengesho rya Ndakuramutsa Mariya twigishijwe. Ni urugendo yajyanyemo kandi yajyanywemo na Roho Mutagatifu, kuko natwe twazanye kandi yatuyoboye. Kubonana kw'abo babyeyi bombi kwabereye isoko y'ibyishimo n'umunezero, ndetse no ku rubyaro rwabo rukiri mu nda zabo. Mariya atangazwa n'uko icyari kimuzanye, icyari kimuzinduye, ibyari amabanga ye n'Imana byabaye kimomo. Elizabeti arabizi neza kandi yabibwiwe n'ab'ijuru. Ibya Elizabeti ni marayika wari wabitanzeho umugabo. Mariya ntaje kugenzura ko ari byo, si ugushidikanya ko Elizabeti atwite, ahubwo aje kumuhuhiramo, aje kumuruhura, kumufasha, amuzaniye Yezu kugira ngo ababyeyi bombi bishimane, n'abana bombi nabo bishimane kandi bamenyane hakiri kare. Bavandimwe, natwe uyu munsi turatumirirwa kugira bene ruriya rukundo rwa Mariya rutamuhaye amahoro igihe cyose atari yakagera kwa mubyara we Elizabeti ngo yishimire ugutwita kwe, rutamuhaye amahoro atarageza Yezu kwa Zakariya, rutamuhaye amahoro ataragera kwa Elizabeti bamufashe muri twa turimo two mu rugo tugora abakuriwe, cyane cyane bari no mu zabukuru. Urukundo rwamubujije amahwemo, maze akaguma kwa Elizabeti kugeza igihe abyariye, ndetse avuye no ku kiriri, kuko batubwiye ko yamazeyo amezi nk'atatu. Inyigisho natwe yadusuye. Bikira Mariya yihutira kudusura, ntatuza tutarakira ubutumwa bwe. Twagombye kuvuga nka Elizabeti tuti, tubikesha iki kugira ngo nyina w'umutegetsi wanjye atugenderere hano i Kibeho? Ese twaramwakiriye nka Elizabeti? Ese ko Elizabeti n'umwana yari atwite bamwakiriye, twebwe iwacu twamwakiriye twese? Natwe rero ibyo Mariya yakoze ibyo tugomba gukorera abavandimwe bacu, tukabasura kandi tukabashyira Yezu, tukabashyira ibyishimo, tugiye kubahuhiramo mu mirimo ibakomereye. Nyuma y'uruzinduko rwa Mariya, Mariya yaririmbye indirimbo itazibagirana mu mateka ya Kiliziya,
abarejiyo bayita katena, ni injishi yawo. Natwe abihaye Imana turirimba mu masengesho yacu ya buri mugoroba dushimira Imana umunsi turangije. Natwe ingendo dukora dusura abantu, tujye tuvayo dushimira Imana, tujye tuvayo dusingiza Imana, turirimbira kandi ya ndirimbo itibagirana, kuko iyo ndirimbo ni ubuzima bwacu, berekana ko Imana yacu ari ntagatifu kandi ko ibyo dukora byose ari ibitangaza. Kuri uyu munsi mukuru wa Bikira Mariya ajyanwa mu ijuru, umunsi wakagombye kuba w'ibyishimo, turibuka ko kuri iyi tariki mu 1982 hashize imyaka 40 yabonekeye hano i Kibeho. Aho kugira ngo aze yishimye, yabonetse yijimye kandi mu maso ye hajenga amarira menshi, kubera ko yaje mu isi ntiyakirwe uko bikwiye. Ababazwa n'uko abantu badahinduka, badasenga. Turi gukomeza rero kumuriza no kumubabaza, ahubwo tumubera abahoza ntamushimisha, twitwara uko abishaka. Dore uko babitubwira muri make. Nataliya yavuze atya, yaje ababaye cyane, ababajwe n'uko aza dusanga twe tukamuhunga, kuko atubwira inkuru nziza ntitumwumve, yaduha ubutumwa ntitubwakire. Ababajwe kandi n'ukuntu ibyaha bikomeza kwiyongera kandi byari bikwiye kugabanuka. Yaragize ati, isi imeze nabi cyane, niba muticujije mu mwanya ibyaha byanyu bibashiriyeho. Niyo mpamvu bikomeza kumbabaza, kuko nshaka kubakiza ruriya rwobo ngo mutarugwamo mukanga. Ihate gusengera isi mwana wanjye, kugira ngo ibyaha bigabanuke, bihanagurirwe ababishaka. Ati, sinashobora kwishima nuzi abana banjye batanyishimiye, nuzi bagiye kurohama. Ati, guhera igihe mbahaye ubutumwa n'igihe nabajemo, nje kubibutsa ibyo mwibagiwe mukanga kunyakira, nahise mbabara cyane. Alphonse nawe yabivuze muri aya magambo. Ati, Bikira Mariya yaje uko adasanzwe, yaje afite agahinda kenshi cyane. Ngiye kumuririmbira mpaba wahebuje bose gutona ku muremyi, ngeze hagati yarambuza sinayirangiza. Icyambabaje nuko yaje arira, amarira akomeza kuza cyane, akamanuka nyabona arebana agahinda kenshi cyane. Aterega mumeze nabi, mukwiye kundiza. Umubyeyi ngo ararizwa nuko tumeze nabi cyane, ntidukundana, dufitanye amashyari n'ibindi byiganjemo ubugome. Umubyeyi yakomeje kurira cyane. Ubabajwe n'iki koko? Aranyihorera. Abaririmbiye indirimbo murayanga. Ayo marira yanyu anteye ubwoba, ni ubwa mbere mbibonye. Noneho aravuga ngo ndirimbira abantu banyituye inabi, ndayiririmba. Babarira mubyeyi wanjye, reka kurira. Mwana wanjye, narafunguye ntibinjira, abivuga inshuro 3. Nabonye isi yari imaze kuremba, none nje kwikiza muranga. Ubwo ubutumwa yatubwiye hashize imyaka 40. Ese uyu munsi adusuye yazaseka, cyangwa yaza noneho yahoboye kubera ubupagani bwacu? Je vais vous transmettre un peu de mots sur qu'a été le message de son Excellence. Dans le livre de l'Apocalypse de Saint Jean, nous parle de 2 signes apparaissant dans le ciel. La beauté d'une femme sans pareille
qui est l'image de la Vierge Marie au ciel, opposée à un dragon rouge-feu qui représente le mal. Le dragon est devant cette femme enceinte afin de dévorer son enfant dès sa naissance. Mais il n'a pas réussi son plan parce que Dieu avait un plan pour cet enfant. L'enfant qui est né fut enlevé auprès de Dieu. Cette lecture nous montre que personne n'a le pouvoir de détourner, de changer, de modifier le plan de Dieu sur nous. La solennité de l'Assomption est fondée sur l'ascension de Jésus, prémisse de ceux qui sont morts, et le dernier ennemi qui sera détruit, c'est la mort. Chers frères et sœurs, et dont Jésus a détruit la mort, et nous ne participons pas à la destruction du monde. La mort a été détruite. Cela devient visible à travers Marie qui a été levée au ciel, corps et âme. L'Évangile nous parle de la visitation. Dans la simplicité et l'humilité, Marie partit en hâte pour se rendre dans le haut pays, visiter Élisabeth. Nous apprenons de Marie ce courage, cette spontanéité, cet amour qui l'a poussée à partir en hâte pour se mettre au service de sa cousine. Quand Élisabeth entendit la salutation de Marie, l'enfant bondit dans son sein et elle dit: Tu es bénie plus que toutes les femmes, béni aussi le fruit de ton sein. Leur rencontre a été source de joie et de bonheur. Aujourd'hui, nous sommes invités, chers frères et sœurs, d'avoir le même amour comme celui de Marie, qui ne l'a pas permis de se reposer avant d'arriver chez Élisabeth. De la même manière, Marie nous a visités chez nous, ici à Kibeho. Nous devons dire comme Élisabeth: comment nous est-il donné que vienne à nous la mère de notre Seigneur, ici à Kibeho? Comme Marie, rendons visite à nos frères et sœurs, apportons-leur Jésus, apportons-leur la joie, offrons-leur un service d'amour. À cette date, en 1982, il y a 40 ans, Marie a apparu non pas dans la joie, mais en tristesse, parce qu'elle n'a pas été accueillie. On n'a pas reçu son message. Soyons les consolateurs, les consolatrices de Marie. The book of Revelation tells us that God's temple in heaven was opened, and within his temple was seen the ark of his covenant. Two signs appeared in heaven. The first sign is the beautiful woman, the sign of Virgin Mary in heaven. And the second sign is the evil, an enormous red dragon in front of the woman who was about to give birth, so that he might deliver her child the moment that he was born. However, the dragon didn't succeed his plan because God had a plan for the child. The child was born and snatched up to God and to his throne. The woman fled into the desert to a place prepared for her by God. This reading shows us that no one can change the plan of God on us. The solemnity of Assumption is based on the ascension of Jesus, the first fruits of those who have fallen asleep. The last enemy to be destroyed is death. Let us help Jesus to destroy death and avoid to participate in ruining the world. The Assumption of Mary
is a clear sign that death has been destroyed, because Mary was taken up, body and soul, into the glory of heaven. The Gospel tells us about the visitation of the Virgin Mary to Elizabeth. Humbly, Mary got ready and hurried to a town in the hill country to visit Elizabeth. Dear brethren, we learn from Mary the courage, the spontaneity, and the readiness to help others. We learn from her the love which enables her to visit and help her to help her cousin. We are called to bring Jesus to those who do not know him and share with them the marvels of God of our life. When Elizabeth heard Mary's greeting, the baby leaped in her womb, and she exclaimed, "Blessed are you among women, and blessed is the child you will bear." The encounter is the source of joy and happiness for them and for their children. The same way, Mary visited us here in kibeho. Like Elizabeth, we can say today, why are we so favored that the Mother of our Lord should come to us in kibeho? Like Mary, let us visit our brothers and sisters, bring Jesus to them, bring joy in their lives, and our help in their activities. On this date in 1982, 40 years ago, the Virgin Mary appeared in tears, and she was very sad because she came and people refused to receive her message because people had abandoned prayer. Dear brothers and sisters, be ready to console Mary. Kitabu cha Ufunuo kinatuonyesha kwamba hekalu la Mungu lililo mbinguni lilifunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kuna ishara mbili mbinguni. Ishara ya kwanza ni mwanamke mrembo na mzuri sana, ni Mama Maria. Ishara ya pili ni joka kubwa jekundu, ishara ya uovu. Na yule joka akasimama mbele ya ule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amule mtoto wake. Lakini yule joka hakufanikiwa kwa mpango wake mbaya juu Mungu alikuwa na mpango kwa ule mtoto. Ndugu zangu, tuache kuwa joka anayekula watoto. Tuonyeshe wote kama leo ni wakati wa uchunguzi wa nguvu na ufalme wa Mungu wetu. Sherehe ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni ina maana yake ndani ya kupaa mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Adui wa mwisho kuangamizwa ni kifo, kwa maana Mungu ameweka kila kitu chini ya utawala wake, chini ya miguu yake. Ndugu zangu, Yesu aliangamiza kifo, na hilo neno linaonekana wazi kupitia siku kuu hii ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni mwili na roho. Injili inatuelezea kuhusu Maria mtembelea Elizabeti. Alijiandaa na kwenda haraka katika mji mmoja ulio vilimani kumsalimu Elizabeti. Maria anatufundisha kuwa na bidii na wepesi kuwatembelea wajirani ndugu zetu. Anatufundisha kuwa na upendo na kuwasaidia ndugu zetu. Elizabeti aliposikia salamu ya Maria, mtoto aliyekuwa tumboni mwake
Akarukaruka, kisha Elizabeti kwa sauti kubwa akasema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na mtoto atakaye mzaa amebarikiwa. Mkutano kati ya Mama Maria na Elizabeti uliwajaza furaha tele kwao na kwa watoto walio tumboni mwao. Leo tunaweza sema kama Elizabeti, jambo hili kuu limetokea kwetu, hata mama wa Bwana wetu aje kwetu hapa Kibeho. Alitutembelea hapa kwetu. Yeye hawezi pumzika kama hatujapokea ujumbe anaotuletea. Kama Maria, tuwapelekee wenzetu Yesu Kristo, tuwaletee furaha kubwa na tuwasaidie kama vile alivyofanya kwa Elizabeti. Tumsifu Yesu Kristo.